Kayitesi Ali yatuye mu mudugudu wa Karehe akagari ka Jeri umurenge wa Rugarika avuga ko yaje gutabwa n'umugabo we babanaga bitemewe n'amategeko witwa Imaniraguha Regis nyuma yo kumwanduza agakoko gatera sida ngo bityo agasambu bari bafite gatoya gaherereye n'ubundi muri aka kagari ngo akaza guhita kagurisha akaza kwibera ahazwi nko mu Gatsata mu mujyi wa Kigali kuri ubu akaba yaramusigiye abana bagera muri babiri ariko ngo buzima ntago bumworoheye habe na gato ikibazo cyanjye umugabo twashakanye yara yansize naharambye ngagiye mu kazi mu gasatanga azajya anyishyura ama amafaranga ya mituweli nayo kwishyura inzu ubwo bigeze igihe amafaranga ntiyayama ahubwo akajya banyiri inzu bakajya bansohora mu nzu bansohoye mu nzu mbuzaho kuba rero musangayo musanzeyo anta mu nzu turi muri piriyave y'ameza ni Kigali kandi ubwo aho kabanza yari afite inaha yari yarakagurishije maze kubyara uyu mwana mbona n'andi mfite ndi bwerekeze ndongera ngaruka ntako kariho twari twaturutse n'ubundi dukodesha kantaye nyine yaragiye kandi n'ubundi twatubanye nabi impora ku nkoni za buri munsi ari umusinzi yari muri runda muri mu kagari ka Kabagesera murenge wa runda ubu baye hute rero najyaga mpingira abantu nkanabafurira ariko nabuze akazi ku buryo njya mbura n'amafaranga yo kwishyura nyir'inzu bitanu gusa nyine ubundi gushakisha nari mfite ibihumbi bibiri ndashobora ngo ndebe ko nabona utuntu ndangura nkabona icyo abana barya ubu nibyo ndi gukora ariko biri kwanga ko yakari nimba nakora nacuruje bibiri nkunguka 500 ntago nayahahisha ngo bikunde kuko ibintu birahenze akomeza yifuza ko niba hari umuntu ufite umutima ufasha kuba yamufasha akabona ibyatunga abana be nako agaruka ku buryo uyu mugabo we witwa Regis ngo yaje kumutera akagakoko ahubwo njyewe icyo nshaka ni ubufasha kugira ngo mbone uko nacuruza nkazamuka nanjye nkajya mbona icyo kugaburira abana kandi nkishyura n'inzu nkirinda bwa businzi n'ubusambanyi nabimenye 2016 ngiye kwipimisha kuri uyu mwana w'umukobwa tubana ntabwo twari twaripimishije gusa njye naramubwiye ngo reka tubane twipimishije arabyanga ngiye kumusura ahita afatiraho nyine BTN TV yifuje kuvugisha uyu mugabo gusa telefone ye ntabwo twabashije kuyibona ku murongo Pacifique Mukamana n'ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri uyu murenge wa Rugarika avuga ko ikibazo cy'uyu muturage atarasanzwe akizi ngo gusa asaba uyu muturage kuba yagera ku murenge ikibazo cye bakaba bagiha umurongo wenda umuturage ntabwo aratugeraho atugezeho ikibazo cye ngira ngo nta n'urwego yigeze abigezaho ariko nk'uko yabagejejeho ikibazo ngo turabasha kugikurikirana kugira ngo turebe icyo tumufasha uyu mubyeyi ngo imibereho ye ya buri munsi ngo ibigoye ngo cyane kuba afata imiti igabanya ubukana ariko nanone ngo ntabone ibyo kurya bihagije ngo ni bimwe mu bigomeza kugenda bimuzonga ari naho ahera asaba abafite umutima ufasha kuba bamufasha ndetse akanasaba ubuyobozi kuba bwamwegera ngo cyane ko ari no mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe bakaba bamwitaho nk'abandi baturage Ngendi Shahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda aha ni mu mudugudu wa Munyinya mu kagari ka Ngoma mu murenge wa Nyamiyaga mu karere ka Kamonyi niho umunyamakuru wa BTN TV yerekeje kamera ku nkuru ya bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga yuko ngo bakomeje ibikorwa byo kwiteza imbere ariko ngo bakabangamirwa cyane nk'uko batagira umuriro w'amashanyarazi nk'abandi aba baturage twasanze muri aka gace bavuga ko ngo iyi santere yabo izwi cyane ku izina ryo ku nkambi ngo imaze gutera imbere mu bikorwa byinshi bitandukanye dore ko wasanga n'amaduka akomeye y'abacuruzi ariko bakavuga ko nk'ubwo bakomeje kwiteza imbere gusanga iterambere bifuza kugeraho riba ridahagije bitewe n'iki kibazo cy'ibura ry'umuriro w'amashanyarazi batagira muri aka gace ijana rya buri munsi mfite batiri imara mu buri munsi nk'ijana rya buri munsi mfite abana batanu ngomba kugaburira isaha n'isaha kugira ngo si ikibazo kandi si igihe njyenyine buri nanjye mbasha no gukora n'akazi nkaribona hari abatabasha gukora ni igihombo kinini cyane ubu hano twakabaye dufite amasaro twisukisha dusokoresha mama bahora batubwira ngo dutegereze ntabwo kuba navuka nigeze mbona umuriro navuka nabonye umuriro ngeze kubona iyo ngenda za Kigali ku mpande gutyo gutyo nanjye nakanze ku gikuta nkabona kubona nkabona ya modoka izimanuka hano nkabona iraje ngo barimo gucukura nyibura nkigira n'ibyiringiro ko ipoto bajya kuyitera
wenda bigatinda ariko bizaza atarashuse mwa wabonye se nawe data wiye akafirigo tugira yatwemera muhanda wa Ruyumba uduhuza na Ntongo sibyo ubwo nubwo tutagemo kaburimbo ariko bapfuye kugerageza gacya twemera imodoka birabigenda nijoro bibomba gutana ariko nubwo imikuku irimo ariko nabwo barawukoze ntabwo ari nkande ariko noneho natwe gace kacu tubonye umuriro tukabona umuhanda wacu nawe urakoze ukaduhuza na Rugarika ugafata abishenyi ukagenda tukagenda Kigali. Aba baturage bavuga ko ngo haba abayobozi bayoboye akarere ka Kamonyi ngo ndetse n'abari kuyobora ubu bagiye bizezwa n'aba bayobozi yuko ngo muri aka gasantere kazwi cyane nko ku nkambi bazagezweho umuriro w'amashanyarazi ariko ngo bagiye babyizezwa inshuro nyinshi amaso agahera mu kirere kugeza naho ngo bakoteje amafaranga ngo yo kujya kugura amapoto bamwe mu bayobozi bo ngo bakaza kuyirira kugeza ubu nabo bifuza ko baragezweho umuriro w'amashanyarazi ngo maze bagakomeza kwiteza imbere nk'abandi. Mvuga n'izina ryanjye se nyitwa Mbarushimana Theogene mwene munyenda mutsa mu kagari ka Ngoma umudugudu wa Munyinya uruba gitifa cyatubwiye ati muri ruzaza ariko tacyategeje nawe ntabwo tumugaye na meya wa karere yaraje ejo bundi atuganiriza ati umuriro rwose uri hafi yewe nari n'abandi baje bati rwose mu mihigo muri vuge nyine tubona umuriro amaze ndateka ko amaze yenda kugeraho yego urabona aya mazu hano ku muhanda na na muriro afite nta kintu cyo tumwe gikonje twabaza abana bacu bagasudira bakabaza bagakora imirimo myinshi tukamenya amakuru tukajya televiziyo rwose amashanyarazi hano muri Ngoma turakeneye ngo ni Nyamiyaga akano gake kose umurenge wa Kamonyi Nyamiyaga ni imyuburuzi umuriro. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yaganiraga n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyamiyaga Jean Damascene Mudahemuka avuga ko ngo aka gace kazwi nko ku nkambi ndetse n'utundi tugari turi muri uyu murenge ngo biri vuba cyane kubona umuriro w'amashanyarazi bitewe n'uko ngo icyizere gihari kandi ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi bukabwaremereye aba baturage kuba umuyoboro w'amashanyarazi ugiye kuwanyura byihuse. Ubuvugizi bwarakozwe ariko nk'uko mubizi mu muri gahunda nyakubahwa perezida wa repubulika y'imyaka irindwi cyangwa se muri minisitiri wacu hagaragaramo ko nibura tuzagera muri 2024 amazi n'amashanyarazi nibura yarageze ahashoboka hose nibura ku gipimo cya 95%. Aha rero kimwe n'ahandi mu duce dutandukanye n'andi masantere muri Nyamiyaga ageze muri 7 taragerwaho umuriro hari inyigo yakozwe hari umuyoboro uzuba uhereye mu dugudu wa Buye cyangwa se kuri santere ya Buye mu kagari k'Abashumba umuyoboro uzahita ukomeza ugere na hano ku nkambi ndetse ugere mu mudugudu wa Kivugiza mu kagari ka Ngoma hariya twahagurukiye. Leta y'u Rwanda yijeje abanyarwanda yuko mu mwaka wa 2024 abaturage hafi ya bose bazaba bamaze kugezweho umuriro w'amashanyarazi mu murenge wa Nyamiyaga. Ingo zifite amashanyarazi muri aka gace n'imbarwa ibyo abaturage bavuga yuko ngo kutagezweho umuriro w'amashanyarazi bikomeje kubasubiza inyuma kandi byagakwiye kubateza imbere. Iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samson ahandi ndi mu kagari ka Ngoma ahazwi cyane nko ku nkambi ndi mu murenge wa Nyamiyaga mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. N'umuturage yitwa Rosaria hagena imana utuye mu mudugudu wa Muguruka akagari ka Rurenge umurenge wa Muramaho mu karere ka Ngoma uvuga ko akeneye kurenganurwa nyuma y'uko arenganijwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zirimo n'umurenge ndetse n'akarere mu kibazo yagize cyo kwamburwa ubutaka bugahabwa umuturage uwo baturanye. Kandi hagena imana nawe yari yarabuhawe mu isaranganywa nyuma y'uko avuye mu gihugu cya Tanzania. Uyu muturage wabuhawe nawe akaza kubugurisha aho Rosaria hera asaba kurenganurwa agasubizwa ubutaka bwe ngo kuko ari bwo yifashishaga akabasha kubona ikimutunga ubu akaba abayeho nabi. Dore ko amakuru y'icyiciro cy'ubudehe agaragaza ko ari mu cyiciro cya mbere ikibazo nasaranganyije 97 isambu barayinyambura n'urutoki barayinyambura nkomeza kubaza sinicaye kugeza muri aka kanya hafi inzego ntagezemo abayobozi aho baje hose nkajyayo ubundi bakatubuza no kuvuga aho perezida aje bagakingirana abaturage mu nzu perezida amara kugenda bakabakingurira nawe abahungu urimo
Ni bagakingira abaturage bakavuga ngo nibaze bajye kwandikisha ibibazo mukagenda bakabashyira mu nzu bangiza bagasohoka bakabashyira mu rufunguzo bagakinga bagashyira mu rufunguzo bangiza bakigendera perezida amara kugenda bakabakingurira ibintu bikomeza kugendekera gutyo kuri perezida senarahagiye nyakubahwa perezida yohereje ibaruwa mu karere barangije barambwira ngo bazayifotoza bampere ojinari basigarane fotokopi ibyanjye ntabyo nabonye abadepite baje abayobozi barivanga b'akagari ab'umurenge uwari wese uje ntanga ikibazo njya ajya kuhagera yamenye ajya kuhagera ku murenge ari bo bwa mbere atangiye kuyobora yamaze kumenya ibyanjye barabimusigira bagenda bantangira ripoti ye nifuza kurenganurwa n'ubundi perezida arandenganuye banga kubishyira mu banga kubiha agaciro perezida arandenganuye baraje mu karere ka Ngoma ntabwo ari ibanga n'ubu wajya mu karere wajya kuri perezidansi yayibona yabona fotokopi ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murama Mugirwa Nake Charles agaruka kuri iki kibazo akaba yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko iki kibazo akizi ariko ahakana ko uyu muturage Rosaria atarenganijwe ngo kuko yaburanye agatsindwa icyo uyu muyobozi yakomeje yita kutakira icyemezo cyafashwe kuri iki kibazo yango nk'uko abivuga icyo kibazo arakigaragaje ngombwa ko akijyana no mu nkiko araburana aburanye aratsindwa ikibazo afite gikomeye ni ukwakira ko yatsinzwe nk'abayobozi gushingiye ku kutumva yuko icyo ashaka igihe kitabaye ko aba yarenganye mu karere ka Ngoma hakaba hakomeje kugaragara bimwe mu bibazo bifitanye isano n'imitangire ya serivisi aho abaturage bavuga ko no mu gihe bashatse kuzamura ikibazo ku rwego rwisumbuye abayobozi b'inzego z'ibanze bababuza ubundi bakatubuza no kuvuga aho perezida aje bagakingirana abaturage mu nzu perezida amara kugenda bakabakingurira buri janse mubasha nkwaya BTN TV mu murenge wa Murama ho mu karere ka Ngoma.